Umubwira bikurikirane neza. Nari ngiye gufata akamodoka nyine, nsigaye ntuye nyine, man, nsigaye ntuye keje, man. Si mu Kiyovu se? Reka, nta kuntu njye natura mu Kiyovu. Ni mu Kiyovu ntuye, ariko nyine ubwo nta rindi, ngo turi kumwe. Nawe reka nze fata natse akamodoka. Mukozi. Okay. Unakirije nta rindi. Navuga iki? Navuga iki? Navuga iki? N'icyatsi mu kanwa. Munsi ntagiye ngafata umwanya wanjye, ni ibintu bikaze. Nzamuka cyangwa ubyihorere. Ariko naguterese. Dore ahantu umugoma areba kuri sitade, hepfo ya sitade. None se banza umbwire, uremera kumbera chéri se? Ese uwo ufite se? Eh? Uwo ufite? Ya, nta chéri mfite. Ese wenyine. Wamubonye hese? Tuzamuke cyangwa mubyihorere. Maze chéri, nkumbuye na twa tuntu ujya ungurira. Gende batubwire. Gende. Batu- Gende bajya kuziga. Ugende ariko. Turaza kuzamo nimugoroba. Hano ndajyamo bwende za besi. Ceceka, ntabwo twavuganye kuranguriramo bwende se. Hakira. Ariko n'icyanjye n'ubundi wagize utabizi. N'icyandemera zigishira kuri mu rugo, wowe ugira ibiceri. Ibiceri sakuri zimana. Mbese si ubaye igiceri cyo kuryamo bwende ushaka kukinyaka? Ege shu umuhungu w'umugabo arimo aragiremo arakosa. Yanze, ugomba kuyitegura neza. Mbwiye niba muhuye mbwanyi bakoropere. Ese reka mbanze nkubaze ubundi, ukumva? Gute? Uzajya uza kukinsiga se? Ayo. Hari n'umunsi rwose yabatembereje. None se reka nkubaze, man, umukobwa ngashaka ko tubijya uyu. Tubijyamo, akajya yivugishaga ko kuzambwiraga. Ngashaka ko tubijyamo, wallahi. Tubijyamo, ntari muranaberanye. Nibura uravuga, urabura kuvuga mu wenda, ariko njye ndi inzobe cyane kumureba. Dore n'agasatsi nagakuyeho, chéri. Ni mubijyemo rwose. Njye mfite ku mutwe. Mutwera amazi twinywere. Mushaka amazi? Bashaka amazi. Mugire vuba. Ufite amazi atari ku bundi bahite banywa. Bahereye ifoto. Ntabwo wayanywa. Niko. Iyo ntabwo wayanywa. Ushobora. Iyo ntabwo Umugome. wayanywa rwose. Nzajya nsura se? Urase chéri wanjye nk'uyu. Chéri wawe, umwana kumukunda urabanza ukamumenya, ugasanga umwana akunda undi. Umva rata. Agenda agare yarandiye ko Oya. mungana. Rata tuzasangira rata. Ntabwo mungana. Ibiryo n'ibisangiwe. Yingo. Nabivuga ngo nayaroka. Rwose. Ibiryo n'ibiryo. Loki waretse kuza. N'ibisangiwe. Sangiwe birabihasha, ntabyo muzi. Ako si Hari ubyo umugore w'umugabo. Ibyo warya wenyine udasangiye n'abandi Reka reka. Hari. Ushaka ufite agatwe gato. Ubundi ubwo ubundi ubwo bimariye iki? Ntacyo, ufite agatwe gato. Uri kuyikoraho. Umukobwa abantu atarayibona. Ubona rata. Iki? Imodoka. Si bisi. Bayimwereke, man. Bazira ko yagiye n'agapana, wallahi. Gusa ari icyo ni icyo umuntu aba yikoreye agatwe. Si nkaho wundi ubayeho. Yambika neza ariko. Ibitwe bigiye inyuma niko mumera. Uzi iyo nateretseho coiffe y'ubwenge. Ehehe. Nizere ko udatangiye gufuha. Njya mbike neza ku buryo nyine ndaba ndimo no kurya ifoto. Dore ni neza abana. Ubu gutya ni cool. Ego yazajya kumunga yakumara. Imboga. Uzi se mwaduherekeje? Kankarenge turi kumwe ntabirenge. Ngira nayo nta Keretse wenda Rukundo bambe ni rwiza cyane, urukundo ishyiramo byinshi biryohereye. Ya nizere ko kabashimishije, yari Filimoni Comedian. Twongere duhure ubutaha. Ciao ciao. Ku mutima bari kure na nyinya mbafite ku mutima.